reka tukurate nshongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo wuje yaminutse imyaka umuryango niwo mizero Shalom, urugo rwiza ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye barubahana. Kubaha umugabo wawe, kubaha umugore wawe, ibintu by'agaciro. Hari abashakanye batukana, abaturanyi babumva, abana babareba babumva, mbese umugabo yavuga, umugore akateye hejuru. Umugore yavuga umugabo akabateye hejuru cyangwa se bakavugira rimwe cyangwa se umwe yatangira kuvuga undi akamucecekesha. Kubaha uwo mwashakanye nawe ubwawe guhesha agaciro. Hari ingo nyinshi usangamo abantu baba mu ngo bo mu muryango, ugasanga umugabo aratiko dukutuka umugore we aho umuryango we wumva, cyangwa umugore akavuga umugabo we nabi aho umuryango we wumva. Mugabo, kubaha umugore wawe naho ubwawe ni ukwiyubaha. Mugore, kubaha umugabo wawe naho ubwawe ni ukwiyubaha. Rero reba ukufata uwo mwashakanye aho usanga warabyishe ubikosore, kandi umenye ko ibyo ukora uyu munsi abana bawe bazabikora bagira ngo nibyo byiza. Hinduka rero kandi uvuge neza, urebe neza, ukore neza, maze abakureberaho bazubaka ingo nziza bahereye ku rwawe. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho.